Arabia Saudite si ubutayu gusa n'imijyi ntagatifu, ni igihugu gihisha amabanga make isi itamenyereye. Hagati y'imisozi, ubutayu n'amateka akomeye, hari ibintu bitangaje bituma umuntu yibaza byinshi, ibindi bikagaragara nk'ibirenze ibisobanuro bisanzwe. Arabia Saudite ni igihugu gisa nk'ikiri mu isi ebyiri zitandukanye. Tekereza kubona amasangano n'inyubako ndende zubatse mu butayu rwagati butagira iherezo. Ntabwo ari igihugu gishingiye gusa ku mavuta, peteroli ndetse n'amategeko akomeye. Wigeze wumva amakipe ya ruhago afite abakinnyi bafite ubumuga bwo kutagira ingingo zimwe na zimwe, cyangwa se ingamiya zihatana mu marushanwa yo kugaragaza ubwiza? Muri iyi video turagaragaza ibintu 15 bidasanzwe byo muri Arabia Saudite tutasanga ahandi ku isi. Harimo ibimenyetso by'amateka n'imyemerere byatuma wibaza icyo bihishe inyuma. Hari aho ugera ugasanga amategeko ya kamere asa n'ahindutse, ahandi ukabona ibimenyetso by'abantu ba kera batigeze bandikwa mu mateka asanzwe. Ibi byose bituma Arabia Saudite iba igihugu kizengurutse urujijo n'amayobera akomeye. Ese ibi bintu ni ibisanzwe byatewe na kamere? Ni ibisigazwa by'amateka ya kera, cyangwa hari ibanga rikomeye rikingirwa kure y'amaso y'isi? Reba video yose winjire mu rugendo rwo gutungurwa n'ibintu bituma utekereza, ugashidikanya kandi ugasigara wibaza byinshi. Mbahaye ikaze ku Mayobera TV. Ku mwanya wa 15, nta murozi wemerewe cyangwa umupfumu kuba muri iki gihugu. Muri Arabia Saudite ibijyanye n'uburozi ntibyemewe na gato. Tekereza ku bintu by'uburozi, maji, ubutinganyi, guhanura ndetse no gusoma ibijyanye n'ubumaji. Ibi byose ntibyemewe. Igihugu gifata idini ryacyo nk'ikintu gikomeye cyane. Mu maso yabo uburozi, maji n'imigenzo y'ubupfumu ni nko kuvuga ibinyoma ku byo bemera. Ntabwo bavuga gusa ngo oya ku burozi, bafite itsinda ryihariye rishinzwe ibyo. Iryo tsinda ryitwa komite ishinzwe gukumira ikibi no gukangurira ibyiza, cyangwa se Committee for the Promotion of Virtue and the Prevention of Vice, izwi nka CPEPV. Iri tsinda rifite akazi kavanze ko kuba abagenzacyaha ku migenzo ya gipfumu n'ababyigisha. Bashaka ababikora bakabafata ndetse bakanakuraho ibikoresho byose bijyanye n'ubumaji. Ku mwanya wa 14, amazi arahenze kurusha amavuta n'ibikomoka kuri peteroli muri iki gihugu cya Arabia Saudite. Waba wumva ko amazi ahenze kurusha amavuta muri Arabia Saudite? Ibyo ni ukuri. Iki gihugu kiri mu butayu burimo ubushyuhe bukabije, gifite ikibazo gikomeye cy'amazi make. Umuntu umwe ahabwa metero kibe 89.5 z'amazi ku mwaka, mu gihe impuzandengo ku isi ari metero kibe 6,000. Amazi menshi aboneka aturutse mu butaka no mu nyanja, ariko kuyungurura amazi yo mu nyanja bitwara amafaranga menshi cyane. Arabia Saudite iri gushyiraho gahunda zitandukanye zo gukoresha neza amazi. Harimo gahunda yiswe Quatra, igamije kugabanya ikoreshwa ry'amazi ku gipimo cya 43% mu mwaka wa 2030. Ku mwanya wa 13, muri iki gihugu akazi karahagarara igihe cy'isengesho. Muri Arabia Saudite buri munsi ugira igihe cyihariye. Iki si igihe cyo gutangira cyangwa kurangiza akazi, ahubwo ni igihe cyo gusenga inshuro 5 ku munsi. Iyo igihe cyo gusenga kigeze, ibintu byose birahagarara. Amaduka, resitora ndetse n'imirimo mito yose irafunga kugira ngo abantu basenge. Abantu benshi bafata aya masengesho nk'umwanya wo guhagarika akazi, kugira ngo umutuzo no kongera kugaruka ku kwemera kwabo birusheho gushyirwa mu bikorwa. Ku mwanya wa 12, nta korohereza imiti yo kuringaniza urubyaro bihaba. Muri Arabia Saudite uburyo bwo kuringaniza urubyaro ni ikintu gifite imiterere yihariye. Ibikoresho nk'ibinini, udukingirizo n'ibindi bikoresho birahari, ariko kubona ibyo bikoresho ntibyoroshye. Hari aho bigurishwa ariko bisaba ubushishozi bwinshi kubibona byoroshye. Hari indi miti izwi nka morning after pill idashobora kuboneka muri Arabia Saudite, kandi niba utarashyingiwe, kubona ibi bikoresho bishobora kuba ihurizo rikomeye. Impamvu kugirana imibonano mpuzabitsina utarashyingirwa ni ikintu gikomeye kitemewe muri iki gihugu. Amaduka amwe namwe ashobora no kugusaba ibimenyetso bigaragaza ko wubatse mbere yo kuguha ibyo bikoresho. None iyo ukomoka ahandi, bishobora no kugira icyo bihindura ku buryo uhabwa serivisi muri farumasi. Abimukira bashobora kubona hari abantu babafata mu buryo bworoheje, ariko hari abahura n'imbogamizi zikomeye. Ku mwanya wa 11, gukina urusimbi n'imikino y'amahirwe cyangwa se betting muri iki gihugu bagufashe wahanwa nk'uwishe umuntu. Muri Arabia Saudite gukora betting ni icyaha gikomeye. Nta makasino, nta marotari ndetse nta no gutega ku mikino y'amahirwe nka betting. Ufashwe gukora ibi bintu ushobora guhanishwa amande akomeye, gufungwa cyangwa ibihano bikomeye kurushaho. Abantu bamwe bashaka uburyo bwo guhisha ibyo bakora bakoresheje ibikoresho by'ikoranabuhanga nka VPN bifasha gukoresha imbuga zitemewe nta wundi ubimenya. Hari kandi amarushanwa y'isiganwa ku mafarasi i Riyadh, aho abantu bahamya amahirwe yabo ku mafarasi azatsinda, ariko ibi ntabwo bifatwa nka betting kuko nta mafaranga batega. Abakunda cyane gukina imikino y'amahirwe usanga bajya mu bindi bihugu nka Liban, Misiri cyangwa Maroc, aho ayo makasino atandukanye abafungurira imiryango. Ariko kujya gukina imikino y'amahirwe hanze y'igihugu bisaba amafaranga menshi kandi birimo ingorane nyinshi. Muri make gukina imikino y'amahirwe muri Arabia Saudite biracyagenzurwa cyane bikomeye kandi nta bwisanzure buhari. Ku mwanya wa 10, kwerekana urukundo mu ruhame ntibyemewe. Kwerekana urukundo mu ruhame ni kimwe mu bintu bitemewe muri Arabia Saudite. Ibi ni ibintu birimo nko gufatana amaboko, guhoberana cyangwa se guhana akabizu kwitama mu ruhame.
Mu bihugu byinshi ibi ni ibintu bisanzwe, ariko siko bimeze mu gihugu cya Arabia Saudite. Iki gihugu gikurikiza amategeko akomeye ya Kisilamu azwi nka Sharia, kandi ibi bikorwa bifatwa nk'ibyica amategeko. Abafashwe babyica bashobora guhanishwa amande manini cyangwa ibihano bikomeye. Mu mwaka wa 2019 Arabia Saudite yatanze amabwiriza yisumbuyeho agamije gusobanurira abashyitsi amategeko n'imigenzo y'igihugu mu rwego rwo kubungabunga umuco wabo ndetse no gutuma abashyitsi batabirengaho. Mu rwego rwo kurinda imyitwarire n'umuco wa rubanda, Arabia Saudite yashyizeho urutonde rw'amabwiriza rwiswe Public Decency Code. Urutonde ruriho ibintu 19 abantu batagomba gukora mu ruhame. Ingero: kwerekana urukundo mu ruhame, icyo bise PDA, kwanduza ibidukikije, gufata amafoto y'abantu utabibasabye, gucuranga umuziki igihe cy'isengesho, ndetse no kwambara imyambaro idahwitse. Iyo urenze ku mategeko ushobora guhanishwa amande. Urugero, amande yo kwerekana urukundo mu ruhame ashobora kugera ku 3,000 by'amariyali, ahwanye n'amadolari 800 ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibirebana n'ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza bigenzurwa n'ibiro bya Minisiteri y'Umutekano n'ikigo gishinzwe ubukerarugendo n'umuco wa kimuntu. Hari kandi n'amatsinda y'abashinzwe umutekano yigenga bifasha. Kuva mu isoko, resitora, pariki, mu mucanga cyangwa mu mihanda, ugomba gukurikiza amabwiriza yose. Ku mwanya wa 9 cyo kiratangaje: nta sinema. Tekereza ku isi aho sinema zitabaho. Nibyo, muri Arabia Saudite sinema zari zarafunzwe imyaka myinshi. Mu myaka ya 1930 abaturage bakundaga kureba filimi nk'ahandi hose, ariko mu myaka ya 1980 sinema zahawe akato kuko zimwe mu nzego z'ubuyobozi zavugaga ko filimi zizana imyitwarire idahwitse ndetse n'umuco wo mu burengerazuba bw'isi. Ibyo byatumye sinema zifungwa imyaka 35 yose. Abantu ntibaretse kureba filimi, ahubwo bareberaga mu ngo bakoresheje ibikoresho bya satellite cyangwa bakajya mu bihugu byegereye nka Bahrain ndetse na Kuwait. Ariko mu mwaka wa 2017 ibintu byarahindutse. Guverinoma yagaruye sinema mu rwego rwa gahunda yiswe Vision 2030 cyangwa se icyerekezo 2030 igamije kongera ibikorwa by'imyidagaduro mu gihugu. Filimi ya mbere yabonetse mu mazu ya sinema mu mwaka wa 2018 yari Black Panther, filime y'abanyamaboko yamenyekanye cyane. Kuva icyo gihe hagiye hafungurwa site za sinema nyinshi. Ubu hariho amasite arenga 500 yo kureberamo filimi. Intego ni uko mu mwaka wa 2030 hazaba hari ibyumba 2,000 byerekana filimi, kandi abazireba bazaba baratanze miliyari y'amadolari mu kwishyura amatike. Sinema ntiyari gusa kugushimishwa n'amafilimi yo muri Hollywood. Arabia Saudite ahubwo yifuzaga gutangaza inkuru zayo bwite. Ibyo bikubiyemo gushyiraho uburyo bufasha abatunganya filimi gutegura ibirori bimurika filimi no gutumira amakipe atunganya filimi zo mu bindi bihugu gukorera ku butaka bwa Arabia Saudite nk'ahantu heza cyane. Nubwo sinema zagaruwe, ntabwo byoroshye. Hari abumva ko sinema zifite ibice bidahwitse cyangwa ko zitajyanye n'umuco wabo. Hari n'ingorane mu kubaka urwego kuva ku shingiro ndetse no kubikora mu buryo bushimishije ariko bukwiye. Ku mwanya 8, kwishimira ubukwe mu bice bibiri bitandukanye nibyo bintu biba muri Arabia Saudite. Wigeze witabira ibirori aho abagabo bari ukwabo n'abagore ukwabo? Mu bukwe bwo muri Arabia Saudite niko bikorwa. Umugeni n'umugabo ntibashobora guhura kandi ari mu birori byabo. Umugeni aba ari mu gice cy'abagore kimeze nk'ahantu h'imigani, hateguye neza, huzuye indabo, amatara meza n'amatapi arabagirana. Umugeni yambara ikanzu iteye ubwuzu, rimwe na rimwe akambara amaribaya, umwenda wa kinyamwuga, akipfuka mu maso akoresheje niqab cyangwa agashyira ku mutwe igitambaro cya hijab. Mu mwanya umwe w'ijoro ashobora no guhindura imyambaro inshuro nyinshi yerekana uburanga bwihariye. Ku ruhande rw'abagabo, umugabo n'inshuti ze bishimira kwambara imyambaro gakondo iyizwi nka tobe cyangwa se ikanzu ndende yera n'igitambaro cyiza cyitwa shemake ku mutwe. Mu biryo nta gushidikanya barya inyama z'intama zokeje neza, umuceri woroshye ndetse n'ikawa ifite uburyohe budasanzwe. Nubwo ibirori by'abagabo n'abagore biba bitandukanye, umugabo yemerewe kujya mu gice cy'abagore. We n'umubyeyi we binjira mu buryo bwo kubaha, bashagawe n'umugore wambaye gakondo. Iyo bigeze aho, umugeni n'umugabo basangira umurunga, bakambikana impeta ndetse bagakora ibirori byo gukata umutsima. Uko gukorera mu byiciro by'abagabo n'abagore bituruka ku rwego rwo kubaha umuco, bemeza ko kugumana ubudahemuka n'icyubahiro bigira uruhare mu kwimakaza umuryango utekanye. Ariko icyiza ni uko buri ruhande rwishima mu buryo bwihariye. Abagore babyinira ukwabo, bagasabana, n'abagabo bishimira igice cyabo, bakabyinira mu gice cyabo. Ku mwanya wa 7, imari y'ingamiya. Mu gutekereza ku ngamiya, ushobora kuzibona zigenda mu butayu, ariko Arabia Saudite yazihinduyemo igice kinini cy'umuco n'ubucuruzi. Ingamiya ni ishema n'igitangaza muri iki gihugu. Mu bihugu byinshi ingamiya zizwi cyane ku butaka bw'ubutayu, ariko muri Arabia Saudite zigira akamaro kanini. Zikoreshwa mu buryo butandukanye. Inyama zazo ziraryoha cyane, amata zivamo araryoha kandi arakunzwe cyane. Ubwoya bwazo bukoreshwa mu gukora imyambaro, naho uruhu rwazo rukavamo impu zikomeye. Gufata ingamiya ikomeye kandi idasanzwe bisa no kugura imodoka nshya kandi ihenze. Iyo umuntu afite ingamiya ikomeye, ni ikimenyetso cy'ubukire n'umuco. Muri Riyadh, umurwa mukuru wa Arabia Saudite, hari isoko ry'ingamiya rinini cyane ku isi, rikorerwamo ubucuruzi bw'ingamiya zisaga 100 buri munsi, kandi rifite ubuso bunini bwa kilometero kare 2.
Ingamiya ntizicuruzwa gusa nk'uko ibicuruzwa bimwe bikorwa, zitoranywa hakurikijwe imyaka, igitsina, ibara, inkomoko n'urwego rw'ubwiza bwazo. Ingamiya zihenze cyane zigura amafaranga asaga amadolari y'Amerika 2667. Uyashyize mu Nyarwanda nawe urabyumva, ni hafi miliyoni 3,400,000. Iri soko si ahantu ho gucuruza gusa, ahubwo ni n'ahantu h'ibirori. Abacuruzi ba gakondo bazwi nka Bedouin bazimurikira abantu bazigendaho, ndetse rimwe na rimwe baraziririmbira. Ku mwanya wa 6, umutwe udasanzwe wa polisi y'imyitwarire witwa Mutawen. Muri Arabia Saudite hari itsinda ryihariye rizwi nka Mutawen rikora nk'umurengezi w'amahame y'idini ya Islam. Iri tsinda ryashinzwe mu mwaka wa 1940, ariko ryagize imbaraga cyane mu mwaka wa 1980 nyuma y'impinduka mu gihugu cya Iran. Akazi ka Mutawen ni ukugenzura imyambarire y'abantu, kureba niba abahungu n'abakobwa batavanga mu buryo bunyuranyije n'amahame, no gukangurira abantu kujya gusenga igihe kigeze. Iyo ufashwe utubahirije amategeko ushobora gutabwa muri yombi ukagezwa imbere y'abacamanza. Mutawen ifite abakozi bari hagati y'ibihumbi 3,500 n'ibihumbi 4, harimo n'abakorerabushake benshi n'abandi babarirwa mu bihumbi 10. Umuyobozi wabo akorana bya hafi n'umwami wa Arabia Saudite. Hari abashima Mutawen bavuga ko barinda umuco wa Islam, ariko hari n'abatayishimira bavuga ko uburyo bakoresha bukabije gukaza umurego. Ibi byatumye umwami wa Arabia Saudite n'igikomangoma bagabanya ububasha bwa Mutawen, harimo no kubabuza guhagarika umuntu nta burenganzira bafite. Wahhabism ni uburyo bw'idini ya Islam bwatangiriye muri Arabia Saudite mu kinyejana cya 18, bukangurira abantu gukurikiza inyigisho za Islam uko zakabaye zose. Iki gitekerezo nicyo kiri inyuma y'imikorere ya Mutawen. Uretse Arabia Saudite, ibindi bihugu nka Iran, Sudan na Indonesia nabyo bifite amatsinda afite inshingano nk'iza Mutawen. Mu bihugu bitandukanye nk'Ubushinwa, Iran, Nigeria cyangwa Sudan, usanga hari amatsinda asa n'afite inshingano nk'iza Mutawen yo muri Arabia Saudite. Icyo bahuriyeho ni uguharanira abaturage bakurikiza imyitwarire ishingiye ku ndangagaciro z'idini ya Islam. Ingero, muri Iran abo bita Basij bagenzura cyane ibijyanye n'imyambaro no kwitabira amasengesho. Muri Nigeria amatsinda yitwa Hizba afasha gushyira mu bikorwa amategeko ya Sharia, cyane cyane mu majyaruguru y'iki gihugu cya Nigeria. Nubwo bashobora kuba bafite intego imwe, uburyo bwabo bwo gukora buratandukanye kandi bukemangwa na benshi. Ku mwanya wa 5, Arabia Saudite nta biyaga cyangwa imigezi ifite. Arabia Saudite ni kimwe mu bihugu binini ku isi, ariko ntikigira umugezi n'umwe. Dore ko babigenza ngo babone amazi, bacukuye ibyobo cyangwa se siterine mu gihugu hose zafashwe n'imiyoboro. Imvura yaboneka nkeya igakomeza gufatwa n'ibi byobo, amazi bakayazigama. Mu gihugu hari ibyobo bigera kuri 522, byose bikaba bifasha gukusanya amazi, gutunganya amazi y'inyanja. Bafata kandi amazi y'inyanja bakayavangura n'imyunyu akabasha kunyobwa. Arabia Saudite iraza imbere mu ikoranabuhanga ryo kuyungurura amazi y'inyanja, ariko uyu murimo urahenda kandi wangiza ibidukikije. Ku mwanya wa 4, mu bihe byatambutse abagore ntibari bemerewe gutwara imodoka mu gihugu cya Arabia Saudite. Arabia Saudite yakunze kumenyekana nk'igihugu gifite amategeko akakaye ku bagore kubera idini rya Wahhabism ryayoboraga. Kuva kera abagore ntibari bemerewe gutwara imodoka kubera izi mpamvu. Ibyanditswe by'idini rya Islam, bamwe bavuga ko kuba umugore atwara imodoka binyuranye n'umwanya wo kwita ku rugo. Hari kandi ubwoba bw'imyitwarire yateza ibibazo. Habaga impungenge ko gutwara imodoka byahabagwa n'amahirwe yo guhura n'abagabo batari ababo. Hari kandi icyubahiro cy'umuryango. Mu muco wa Arabia Saudite, umugabo niwe wagombaga kugira uruhare mu kugendana n'umuryango. Impinduka zabaye mu mwaka wa 2018 kubera gahunda ya Vision 2030, icyemezo cyafashwe n'umwami Mohammed bin Salman cyo kurekura abagore batwara imodoka cyahinduye amateka. Abagore ubu bemerewe gutwara imodoka nubwo hari ibibazo bigihari byo kugera ku burenganzira bwuzuye. Kera abagore bo muri Arabia Saudite ntibari bemerewe gutwara imodoka, gusa nta tegeko rihamye ryari ribahagaritse. Ariko abayobozi b'imyemerere ya Islam bagendaga bavuga ko byatera ibibazo mu muryango. Iyo umugore yatinyukaga agatwara imodoka yashoboraga gufungwa, gucibwa amande cyangwa gutotezwa. Icyemezo gikomeye cyabaye mu mwaka wa 2017, umwami yatangaje ko abagore bazatangira gutwara imodoka muri Kamena mu mwaka wa 2018. Iyi nkuru yashimishije benshi, cyane cyane abashyigikiye gahunda yo kwimakaza iterambere rya Mohammed bin Salman. Abagore bari ku isonga mu gusabiza impinduka. Bamwe barafunzwe mbere y'uko iki cyemezo gishyirwa mu bikorwa, ariko ubwo Kamena 2018 yageraga byari ibyishimo. Abagore batangiye gutwara imodoka, abandi basangizwa amashyi n'indabyo ku mihanda. Ku mwanya wa 3 turasanga ikipe y'umupira w'amaguru y'abantu batakaje ingingo. Arabia Saudite ifite ikipe idasanzwe y'abakina umupira w'amaguru. Ikipe batakaje ingingo z'umubiri. Amateka yayo mato, mu mwaka wa 1996 abagabo batandukanye bari baratakaje ingingo zabo kubera impanuka cyangwa ibindi bibazo bahisemo gukomeza gukina umupira w'amaguru.
urukundo rwabo rw'umukino rwabateye gushyiraho ikipe yabo. Bakinnye amarushanwa akomeye ku isi harimo Ampute Football World Cup, Asian Cup na Gulf Cup. Mu mwaka wa 2007 batsindiye umudari wa feza muri Uzbekistan. Mu mwaka wa 2018 kandi begukanye umudari wa bronze muri Mexique. Naho mu mwaka wa 2019 batsindiye umudari wa zahabu muri Bahrain. Iyi kipe ni urugero rukomeye rw'uko nta kintu cyatuma umuntu ahagarika gukora ibyo akunda. Ku mwanya wa kabiri turahasanga icyo bita Saudization, gushyira imbere abakozi ba Arabia Saudite. Arabia Saudite ifite gahunda yo gushyira imbere abakozi b'abene igihugu mu kazi, kandi bifite izina rikomeye irizwi nka Saudization. Intego nyamukuru ni ugutuma abaturage ba Arabia Saudite bagira imirimo myinshi kandi bakanagabanya kugendera ku bakozi bavuye hanze. Uko bikorwa, hari icyo bita nitakati, ni umukino wateguwe mu mwaka wa 2011 kugira ngo ibikorwa by'ubucuruzi n'imirimo bibe mu buryo bwiza, aho ibigo bigomba kugera ku rwego rwa platinum kugira ngo bigire ibihembo nk'ibikorwa byihutirwa cyangwa uburenganzira bwihariye. Iyi mpamvu ya Saudization, mu mwaka wa 2020 abagera kuri 13% by'aba muri Arabia Saudite bari badafite akazi, ariko kugeza uyu munsi wa none Arabia Saudite ntishaka kuba ishingiye gusa ku mushinga wa peteroli, ahubwo ifite intego yo kwagura ibindi byiciro by'ubukungu. Icyerekezo cya Vision 2030 kirerekana Arabia Saudite nk'ahantu hashya hifuzwa n'abantu mu bihugu byose. Hararenga harabura imyaka igera ku 8 yose ngo Arabia Saudite yakira igikombe cy'isi yamaze kwemererwa na FIFA, ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi. Aha ngo isi ishobora kuzabona ibyo itigeze ibona kuva icyitwa ruhago cyavuka kugeza uyu munsi wa none. Stade zigenda, ikoranabuhanga ritangaje mu mujyi wa Arabia Saudite no ku mastade azakira igikombe cy'isi. Umupira ushobora kuba uri kujabuka abanyaburayi wigira muri Aziya, cyane cyane mu mafaranga y'Abarabu. Qatar yarabikoze, twese twarabibonye. Arabia Saudite mu gukanda isi shampiyona yabo igura abakinnyi hafi ya bose bari bakomeye mu makipe yo ku mugabane w'Uburayi. Ku mwanya wa mbere hari icyo bita No Love in the Air, umunsi w'abakundana, Valentine's Day muri Arabia Saudite. Mu gihe abantu benshi ku isi hose bishimira umunsi w'abakundana, hari ahantu hatabera uwo muhango. Arabia Saudite ni igihugu gikumira ibyo birori, kandi hari impamvu zitandukanye ziri inyuma y'iyo myitwarire. Impamvu, uburyo bwo gutekereza kuri Valentine's Day. Benshi mu banyarabia Saudite bafata Valentine's Day nk'umunsi wibanda ku myemerere ya Gikristo, aho uvuga umubatizo wa Saint Valentin. Batekereza kandi ko uwo munsi ushobora kuzana imyitwarire itajyanye n'umuco wa Islam, nko gukundana hatabayeho gushakana. Nubwo hari itegeko kandi abantu baracyafite uburyo bwo kuwizihiza. Abacuruzi bashobora kwifashisha amabara ataratukura mu rwego rwo guhishira ibyo kurya by'umunsi w'abakundana. Hari n'abantu bakoresha amazina cyangwa amagambo asobanutse mu guhisha ibyo byiza. Abantu bashobora no kujya mu bihugu byegeranye nk'Ubutaliyani cyangwa Dubai kugura impano, cyangwa bakabikora mu ibanga. Iyo uri umwenegihugu w'amahanga muri Arabia Saudite ushobora kwizihiza Valentine's Day, ariko bigomba kuba mu rugo rwawe cyangwa aho utuye gusa. Icy'ingenzi ni ukuba ibikorwa byabera mu ibanga, kandi ntiwemerewe ko amashusho y'ibyo bikorwa ashyirwa kuri internet. Ibi ni byo bintu 15 biba muri Arabia Saudite utasanga mu bindi bihugu byo ku isi. Niba namwe hari ibyo muzi cyangwa ukabutuye uzi imico yindi yaho idasanzwe, wayidusangiza mu gice cya comment. Nk'ibisanzwe ngende mugira banga ati aha ni ku Mayobera TV, urubuga rucukumbura ibihishwe n'ibitavugwaho rumwe bibera hirya no hino mu isi. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza kandi mukomeze mukore subscribe twaguke kurusha uko tumeze uyu munsi wa none.